Ndabasuhuje, mukomeze mugire amahoro kandi mugubwe neza, muraho neza. Nk'ibisanzwe rero ndabasuhuje kandi mbifurije amahoro n'imigisha. Ejo twaganiraga rero ku ndwara ya minigo, mbabwira ko ari indwara ifata urutoki kandi ivurwa igakira. Uyu munsi rero nagira ngo nanone mbahe, mbereke kandi mbahe ibibakwiye, mbereke minigo, agasimba kitwa minigo icyo ari cyo, noneho nkwereke n'igiti kimwe cyitwa buyogera nacyo nkibereke kugira ngo mubashe kubibona. Ndabishyira hano hejuru rero, hano muraza kuhabona minigo, noneho kuri runo ruhande narwo rw'iburyo muraza kuhabona igiti cya buyogera. Minigo rero igira amazina menshi, abenshi bayita inka y'abana, ni agasimba ushobora kubona ari kazima, kakubona kakihisha ntikabuje kugira ngo utagatandukanya n'itaka. Bityo rero ako gasimba ni umuti kandi kagufasha gukira hantu kuko karahashimashima, wirinda ko gapfiraho. Kiriya giti rero nacyo ni igiti gisanzwe kimera ahantu haba harahinzwe imyaka cyangwa ahantu hahoze ari igisambu, ntabwo wakibona mu ishyamba kuko ntabwo cyahamera kuko haba hari ubutaka butameze neza. Ngiye kubereka rero minigo, ngiyo muri kuyibona uko isa, ni agasimba gafite ikoti ry'umukara, gafite umutwe mutoya, kubona ntabwo biba byoroshye, biba bigoranye cyane. Naho buyogera nayo nk'uko muyibona hano, nayo murabona ko ari igiti gisanzwe musanzwe muzi kandi nacyo ni umuti cyane. Ibi rero wabyifashisha mu gihe warwaye. Ikindi rero ushobora kwifashisha ni amavuta y'inka, uyafite kimuri ukajya usigaho biroroha. Ubwo rero ngira ngo uyu munsi mbashije kuba nabereka minigo nyirizina iyo ari ako gasimba bitiriwe iriya ndwara, mbashije no kubereka buyogera cyangwa bujegeri, ni igiti nyine cyera utuntu twera utubuto twayo tuzunguruka ukumva turajegera. Iki giti rero gifite umumaro ukomeye, ni umuti mu buzima busanzwe, si nabyo byonyine kivura, tuzongera tukigarukeho ikindi gihe. Iyi video rero nimba hari icyo yagufashije, sharinga n'abandi bantu nabo babashe kubona umuti wabavura iriya ndwara y'urutoki bita buregi, bita minigo, ukoresheje kiriya giti nkweretse n'ibindi nakubwiye biri haruguru kuri ya video yabanjirije iyi ngiyi. Birebe rero usharinge abantu nabo babone umuti wakwifashisha batiriwe bajya kwa muganga ahandi hantu, ahubwo bagahita bireba hafi aho ngaho bakabikoresha. Nababwiye uko umuntu abikoresha, ni ugufata agapfuka aho urwaye, cyane cyane ugategereza hagashya, noneho ukajya uzirikaho kugira ngo bikorohereze kandi ubashe gukira vuba. Nta kindi rero nagusaba nk'inshuti n'umuvandimwe mwese mukurikira video zanjye, ngiye kujya mbashyiraho uko bikwiriye video buri imwe, kugira ngo tubashe kumenya indwara nyinshi kandi tumenye kubona imiti yazo aho twayisanga. Niba rero washyigikira, basha gutera comment, umbwire indwara ushaka ko tuganiraho, nyikubwire, ipfa kuba ari indwara gakondo, ndetse niba ari ikizungu nabwo twayiganiraho kandi nkakugira inama y'uburyo wabigenza. Kora subscribe rero kugira ngo video yose nshyizeho itazagucika, kandi uyisangize n'abandi, kuko iyi channel izabagirira akamaro kandi nanjye igirire umumaro, bitari ibyanjye ndetse n'u Rwanda muri rusange, ndetse n'isi yose muri rusange. Murakoze. Bye bye.